Akimenyetso na kimwe gishingiye kunyura bwenge siyanse inyandiko cyangwa ikindi na kimwe cyagaragazaga imitekerereze yabo hagati mu bayobozi b'ishyaka ry'abanazi bakiri inkuru z'uko hari inyandiko ya kera cyane itanga icyizere cyose ku byo bavuga ndetse n'ibitekerezo by'uko ubwoko bw'aba Aryan abusumba bw'abandi bantu bose mwisi ngo bwabaye mu Budage mu binyagihumbi byinshi byashize iyi nyandiko yagombaga gushakishwa ikabyemeza n'abandi bose basa n'abagifite gushidikanya iki ni igitabo cyiswe Germanie Germania kandi kikaba cyaranditswe mu myaka isaga 2000 uhereye ubwo mu kinyejana cya mbere nyuma ya Yesu ubwami bw'abaromani bwari bugeze mu bushorishori bw'ubuhangange bwabwo mu mateka buri gihe ntagikurikiraho ahakurikiraho guhanguka konyine icyo gihe bwari bukomatanirije hamwe ubutaka bwose muri Afrika ya ruguru inyanja ya Mediterania kugera ruguru mu birwa by'Abongereza yari isi yose yari izwi kuri bo ariko iki gitabo ubundi cyitwa Germanie cyagaragaje ko hari abaturage badasanzwe ubwoko butisukirwa mu majyaruguru y'Uburayi ku buryo abaromani batigeze babasha kubategeka cyangwa ngo bigarurire ubutaka bwabo aba ngo barabarwanyi bahambaye aba Germain mu mwaka w'icyenda mu bihe byacu umwe mu bajenerali b'ibihangange mu bwami bw'abami bw'abaromani Publius Quinctilius Varius yajyanye legio eshatu z'abaromani abagaba ibitero ku ba Germain bari bayobowe na Herman abahurira n'abaromani mu ishyamba rya Teutoburg aha niho bahuriye mu rugamba rudasanzwe rwaranze amateka yose ku nshuro ya mbere mu buryo batigeze baniyumvisha ko bwashoboka izi legion eshatu zose z'abaromani zarishwe General Quinctilius Varius na ubwe arahakomerekera abaromani aha bahagize indahiro ku buryo umwami w'abami w'abaromani Auguste yivugiye ko mu byo bakora byose batazigera na rimwe babasha kwigarurira ibice by'aba Germain kandi ko ari abantu badasanzwe batagira aho bahuriye n'abatuye ibice byose bigaruriye kugeza ubwo ibi byose mu mateka byabayeho koko abanazi bo bahise babihuza bemeza ko bahoze bahambaye no kurusha abaromani ibi byanditswe muri iki gitabo Germanie bikaba gihamya ndakuka ko basumba ndimboko yose y'abantu babaye mwisi ikindi gikomeye nuko n'iki gitabo Germanie kitanditswe n'umudage cyanditswe n'umusenateri w'umuromani Cornelius Tacitus muri 18 nyuma ya Yesu Tacitus kuri bamwe niwe mwanditsi w'amateka uhambaye wabayeho mu bihe byose by'abaromani kuko n'uyu munsi iby'isi ziko byabaye mu bihe nk'ibyo haba ku butegetsi bw'abami babami nka Tiber Claudius na Nero byose bikomoka ku nyandiko ze Tacite niwe waje kurata ubutwari bw'aba Germain kuko bari bamaze gutangira abaromani batahangarwaga muri iyi nyandiko yise Germanie yagize ati ingeso mbi mu ba Germain zarashkwaga ruswa no guteshuka byaramaganwaga abami batoranwaga mu b'intwari n'inyangamugayo kurusha abandi naho abayobozi b'ingabo bahabwaga inshingano hakurikijwe ubutwari bwabo nta bandi bantu mwisi basumbaga aba Germain bari bafite amaso y'ubururu bwo guhora imisatsi yijimye kandi bakaba banini bitangaje uko Tacite yavugaga abakura mbere b'abadage byari bihuye neza n'ishusho abanazi bifuzaga kureberwamo guhera mu 1940 kopi z'igitabo Germanie zanyanyagijwe hose mu Budage gisomwa hafi na bose abatari bake bagendera mu bitekerezo by'uko koko bafite inkomoko n'imiterere ihambaye batagiraho bahurira n'andi moko y'abatuye isi aba Aryan Abanazi bose bishimiye cyane inyandiko za Tacite ariko mu 1924 umusore Heinrich Himmler yabaye umudage kurusha abandi Germanie ayibika ku mutima yaramaze kubona mu gitabo cyanditswe mu myaka 2000 yashize amagambo n'ibitekerezo bihuye cyane n'ibyo yari asanzwe yemera akimara gusoma Germanie yanditse mu gatabo k'amabanga ye ati nakunze kandi ntwarwa n'ubutwari bw'abakurambere bacu bari intagereranwa ndifuza ko abadage twongera kumera dutyo Himmler byari huse ahinduka umwe mu bayobozi bakomeye b'ubudage bw'abanazi benshi ntibigeze bamubonamo na rimwe umuntu udasanzwe kuko yagiraga ibanga kandi aba mu buzima atagira abandi asangiza ndetse yahoraga asa n'ufite agahinda ku buryo nta wamwitagaho kuzamuka kwe mu gisirikare n'ubutegetsi byatunguye benshi Gay Walker Heinrich Himmler est souvent sous-estimé parce qu'il est plutôt discret et qu'il kenshi abantu bamurenzaga ingohe mu ndorerwamo ze ku maso n'udusatsi tugufi bamwe bamubonaga nk'imbeba yo mu nzu z'ibitabo byari ikosa rikomeye gukeka ko yari umuntu usanzwe uyu mugabo mu gihe cyose cy'ubutegetsi bw'abanazi yagiye yigarurira ubuhangange n'ubutegetsi buhoro buhoro kugeza ageze mu bushorishori Heinrich Himmler cet homme pendant toute la période du régime nazi a conquis le pouvoir petit à petit ipeki rimwe kuri indi yarazamutse cyane mu gisirikare kugeza ayoboye SS
Schutzstaffel igice kabuhariwe cy'ingabo z'abadage cyahabuye abahuye nabo bose kikanayobora igice kinini cy'ubutegetsi bwose bw'abanazi yagambiriye gukora ku buryo abayobozi bakuru b'ingabo z'abanazi bamera neza nk'abarwanyi b'abagermain yemeraga neza ko aribo bakomokaho bakamera neza neza nk'uko tasite yabavuze mu nyandiko Germany wari umuhigo yihaye guhera mu 1924 ubwo yamaraga gusoma iki gitabo cya tasite inyandiko Germany Germania ya tasite yafashwe nka bibiliya buri mudage agomba gutunga no gusoma kuko buri mudage muzima yagombaga kumva ko asumba abandi bose batari abadage inyangamugayo umuntu kwicyubahiro no kwizerwa urangwa n'ubutwari n'umurava bitagabanije nkuko abakurambere babo b'abajerme bari bameze ibyo ari byanditse muri iyi nyandiko abanazi bakoze ku buryo bishyirwa mu bikorwa inyuguti ku yindi nkuko guhera mu bwana buri mu Germain ngo yagombaga kurahira ko azakurikira kandi akubaha umwami ubuzima bwe bwose uko niko abana bagombaga gutozwa igisirikare kandi bakarahirira gukurikira Adolf Hitler kugeza ku marembo y'ukuzimu bibaye ngombwa muri Germany haranditse ngo abayobozi barwanira insinzi naho abasigaye bakarwanira abayobozi babo abasore bato batojwe ntibazuyazaga kwishora mu bugi bw'inkota z'abaromani imyitozo ihoraho yavuye mu buhanga butangaje mu buhanga bakura ingabire nkuko tasite yanditse ko mu bwoko bw'abajereme abagore bahembwaga kandi bagashimirwa cyane ko babyaye abanazi nabo bashishikarije abagore b'abadage kazi kubyara abana benshi kandi buri mugore wabyaye abana benshi agahabwa umudari w'icyubahiro mu bitekerezo byiswe Lebensraum byatangijwe guhera mu 1890 kugera ubwa hagana mu 1940 abadage bagombaga kwigarurira ibice bigari by'Uburayi bahereye ku bihugu bibakikije kuko ngo bagombaga kubaho bisanzuye kandi n'ubundi ibi bice bo bakemeza ko byahoze ku bwami bw'abama basokuru babo bari barashinze Heinrich Himmler igitabo Germania yakifashishije mu gutanga ibisobanuro n'impamvu y'amabi yose yakorwaga n'abanazi mu 1935 abanazi bari bamaze gushyira hirya mbere ku rutonde rurerure rw'amategeko y'ivangura itegeko ngo rigamije kurinda no kurengera ubuhangange bw'ubwoko abadage bose bari bamaze kwiyumvamo yari intambwe ya mbere yo kurimbura abayahudi elle interdit le mariage entre les allemands d'origine aryenne et les allemands d'origine juive nta mudage w'umwaryen wagombaga gushakana n'ufite inkomoko ku bayahudi ni itegeko bashinze bagendeye ku gika kimwe cy'inyandiko za tasite mu gitabo Germany Germania tasite yakoresheje interuro yabaye ikivugo ku banazi agira ati les germains sont un peuple qui aba germain n'ubwoko bw'abantu bihagije ubwabo ibi bigasobanura ko nta bantu bagomba kwivana nabo bashakana bagomba kuguma ari abadage batavangiye na gato inyandiko z'igitabo Germania cyangwa Germany zasomwe n'abadage bose babishishikarijwe n'abanazi zemeje benshi ko kwikubitiro abayahudi bagomba kwicwa naho andi moko yaba bakikije bakagirwa bacakara babo bifashishije inyandiko nk'iyi yari yarananditswe kera cyane byahise biborohera kumvisha ababakurikiye ishingiro ryo kurimbura abandi bose uko niko abadage bisha abayahudi n'abandi bose bise ko kubaho kwabo ari nk'impanuka ikwiye kwirindwa miliyoni 11 barishwe bazira ingengabitekerezo yashingiye ku mirongo y'igitabo cyanditswe mu myaka isaga 2000 igitabo Germany kihutishije ishimangirwa ry'amahame y'abanazi mu Budage ku buryo nta mudage n'umwe utari ufite kopi yacyo nubwo bidasobanura byanze bikunze ko buri wese yemeranijwe nacyo ariko Heinrich Himmler yatangije imigambi ihamba yo kujagajaga isi yose kugeza afashe mu ntoki z'inyandiko y'umwimerere Germany tasite ubwe yiyandikiye atari kopi nk'izo bose bari bafite icyo byari gusaba cyose ngo yari yiteguye kugikora byasaba gusenya inzu z'ibitabo zo mu isi yose cyangwa se intambara yamara imyaka ishoboka ariko iki gitabo yagishakaga i Berlin mu 1935 Himmler yahimbye kandi gatsinda kibanga rikomeye gakorera muri SS akitana NRB nta winjiragamo nibura atararangije icyiciro cya mbere cya kaminuza aba bari bafite inshingano zo gukora ubushakashatsi no gushakisha ibimenyetso byose by'uko abadage bakomoka ku bajerma kandi bakaba ubwoko busumba abandi bantu mu isi aba bagombaga kwandika inyandiko zihuza n'ibitekerezo bya Himmler kandi bigafasha cyane muri propaganda y'abanazi abasirikare bakuru bagera muri 200 bakoreraga na NRB bose bahawe inshingano zo guhiga Germany y'umwimerere uko yanditswe na tasite ikibazo cya mbere bahuye nacyo nuko iyi nyandiko yanditswe mu myaka isaga 2000 mbere yabo itari kiriho mu bihe byo guhanguka ku bwami bw'abami bw'abaromani inyandiko nyinshi za buri wirengero izindi zirangizwa itsinda ANNRB ryamenye neza ko iyi nyandiko itatwikiwe i Roma kandi ko hari kopi yayo ya mbere iri ahantu runaka mu isi
abandi bose batunze inyandiko Germany buri gihe yabaga ari kopi ya kopi z'ubugira kenshi. Umwanditsi w'Umutaliyano wari mu ngendo ze mu bice bitandukanye by'Uburayi yikingiranye igihe kinini mu kigo cy'abihaye Imana ahagana mu kinyejana cya 15 yandukura Germany ijambo kurindi. Iyi kopi ayita Codex Asinas. Iyi kopi niyo Himmler yashakaga. Abashakashatsi ba Nerbe muri Schutzstaffel SS imirimo yabo yose bayihindukirije ku guhiga iyi Codex Asinas. Abazunguruka isi yose ariko biza kurangira bazariye Himmler inkuru yifuzaga kumva. Mu 1936 bamubwiye ko bamenye neza aho inyandiko yari iherereye. Amakuru babonye yaberekaga neza ko iyi Codex Asinas iherereye mu majyepfo y'Ubutaliyano. Codex ubundi ni nk'ikayi cyangwa se igitabo kigizwe na paji zifatanirijwe hamwe ariko zose zanditse mu mukono w'intoki. Mu myaka 200 yose Codex Asinas yabitswe mu bubiko bw'ibitabo by'umuryango umwe yari mu maboko ya Conte Aurelio Baleani mu Butaliyani. Baleani uyu nawe ntiyari uwo ari we wese nk'uko umukobwa wabivuga ni Contesse Francesca Baldecchi Baleani. Mon père était le comte Aurelio Baldeschi Guglielmi Baleani. Yari Conte Aurelio Baldeschi Guglielmi Baleani. Mu Butaliyani yari ku rwego ruhambaye. Guglielmi Baleani. En Italie, il s'agit d'un titre très important. Codex Asinas, kopi y'igitabo Germania yari bitse neza mu nzu ya Baleani mu gace ka Yezi mu Butaliyani. N'abantu bake cyane mwisi bari banazi kwinyandiko ibaho. Gusa Baleani n'umuryango we barabasomyi batarambirwa kandi ubutunzi bwabo bwatumye baba umwe mu miryango yari ifite ibitabo n'inyandiko bitanagira kopi n'imwe mwisi. Uretse Codex Asinas bari barifitiye amabaruwa y'umwimerere ya Giacomo Casanova kimwe n'izindi nyandiko nyinshi zanditswe na Cicéron ubwe. Inyandiko nk'izi uyu munsi zishyizwe buri cyamunara zagurwa amamiliyoni y'amadolari y'Abanyamerika. Codex Asinas mu bubiko bw'umuryango nk'uyu ntabwo yari igitabo uwo ari we wese yari yitayeho. Nyamara mu gihe ku rundi ruhande ubudage bw'abanazi bwari bwiteguye kwica no gukiza ibyo aribyo byose ngo inyandiko igezwe i Berlin. Prima di tutto l'agricoltura che deve trovare sbocchi per i prodotti ubertosi delle vostre terre. 1934 mu Butaliyani Benito Mussolini niwe wari ku butegetsi bujyanye cyane n'ubw'abanazi mu Budage. Mussolini wamamaye akaba umustari muri politiki y'Ubutaliyani akaza no kurangwa na politiki zo guhutaza abandi. Yafashe ubutegetsi ku ngufu mu 1922 yiyita El Duce Chef. Yumvikanye cyane na Hitler bahana ahantu ubumenyi ubutasi imyitozo ya gisirikare kimwe n'intwaro. Heinrich Himmler yasabye Hitler kwegera Mussolini akambura Codex Asinas Conte Baleani ikoherezwa i Berlin byihuse. Mussolini yishimiye kuba hari serivisi asabwe na Hitler ati ibyo bintu ndabikora kandi vuba cyane. Ntibyari byoroshye nk'uko yabyibwiye kuko umuyobozi w'igihugu usaba mugenzi we kumuzanira igitabo kiri ahantu mu rugo rumwe mu Butaliyani yumvaga ari ibintu byoroshye cyane. Giovanni Baleani n'uwo mu muryango wari ufitiye Codex Asinas. Mussolini yibwiraga ko niba Hitler ashaka icyo gitabo cyane gutyo icyiza kwari ukukimuha, bagombaga kuza kugishaka iwacu. Himmler yumvaga ko ari ikibazo cy'akanya gato gusa akaba afite iyi Codex Asinas mu ntoki ze. Ikosa ryabayeho nuko yaba Himmler, Hitler cyangwa Mussolini nta n'umwe watekereje ku kwihagararaho Conte Baldeschi Baleani yashoboraga kubagiraho. Nyamara ntiyari yiteguye kugira uwo ahereza igitabo afata nk'umurage w'abasokuru, igitabo bahererekanije mu myaka 200 nubwo nta mwihariko ndamuke cyari gifite mu muryango wabo. Mussolini yabanje kohereza intumwa zimutegeka gutanga Codex Asinas akayoherereza Hitler, Hitler nawe akayiha Himmler. Nyamara ibi byarakaje cyane Conte Baleani mu buryo butatekerejweho na gato. Umukobwa we Francesca Baldeschi Baleani ati Mussolini voulait l'offrir en cadeau à Hitler. Mussolini yashakaga kugiha Hitler nk'impano. Data ntiyakunze ubutegetsi bw'abafashiste. Mu by'ukuri ntabwo yanakundaga Mussolini. Igihe cyose natewe ishema na data kuba yarabashije kuvuga ati oya kandi ntagire icyo ahindura, ni ikintu gikomeye yagize ubutwari n'ubwenge. Il a fait preuve de courage et d'intelligence. Baleani yasabye intumwa za Mussolini guhaguruka zikamuvira mu nzu ati ibyo musaba birasekeje ariko biteye n'ikimwaro kumwirasi nk'umukoresha wanyu Mussolini. Yaba Mussolini cyangwa Hitler nta n'umwe yari yitaye ku byifuzo bye. Mussolini yibwiriye ubwe Hitler kwinyandiko Codex Asinas Conte Baleani adateganya na rimwe gutuma nayirebaho cyangwa se ngo yikozeho n'imitwe y'intoki. Himmler
yararakaye cyane imbere yuko kunarirwa kwa Mussolini. Hagataho Himmler byose byari bitangiye kumugendekera nabi kuko na Hitler ubwe ibi bitekerezo byuko hakoreshwe ingufu n'abikora hambaye mu bushakashatsi bugamije gusa kugaragaza ko abadage ari ubwoko busumbandi kandi ko bakomoka ku Bajerme batangiriye abarumani. Ibi byose Hitler yaratangiye kubisuzugura yanabirambiwe akenshi akibaza icyo byakongera ku ngufu za politiki n'ubutegetsi abanazi bari bafite. Himmler yarakomeje ntabwo yacitse intege ahendahenda umuryango wa Conte Baleani yohereza intumwa nyinshi zirimo abasirikari n'abasivili ariko birananirana. Bagerageje kwiba iki gitabo cyangwa kugitwara ku ngufu nabyo bibe by'ubusa. Aha umuryango wa Baleani wabonye neza kwinyandiko idasanzwe bayihisha kure cyane ariko nyuma y'imyaka ibiri abanazi bakomeza kumuhendahenda. Ikintu kimwe cyonyine yabemereye ni ukujya baza kureba iki gitabo bakaba bakwicara bakanasoma ariko bagenzurirwa hafi ku buryo nta n'ugifotora. Baleani ntabwo yaboroheye. Byafashe iminsi imbere gato y'uko intambara ya kabiri y'isi itangira, Baleani yohereje Codex Asinas i Roma ngo ifoto ihabwe Himmler ifoto nk'ifoto atari kopi. Muri izi nzira zose umwe mu basore bo mu ishami SS ry'Abadage Radolf Thiel yabashije gufotora Codex yose urupapuro kurundi. Aya mafoto ni nayo yifashishijwe mu kwandukura bushya version ya Codex Asinas y'Abanazi bose habiganaga inyandiko Germani ya Tacite. Igitabo Germani ya gishya cy'Abanazi Himmler ubwe niwe wiyandikiye iriburiro ryacyo. Nta bwoko bw'abantu bazabaho mu mahoro n'ibyishimo haba ubu n'igihe kizaza batabanje kumenya no gusobanukirwa neza inkomoko yabo. Mu guhiga iyi nyandiko ya Tacite Germani iyo umwimerere ntibashoboye kuyibona yanditswe hagati mu kinyejana cya 15 Codex Asinas umutaliyani Baleani yarayibimbye burundu ariko nabwo Himmler ntiyashizwe yategereje uburyo nyabwo. 1939 Ubudage bwashoye isi mu ntambara yiswe ya kabiri y'isi. Ubutaliyani bwari ku ruhande rw'Ubudage nyuma y'imyaka ine intambara yari itangiye kugirira n'aba bayishoje. Mu 1943 ingabo zishyize hamwe zirwanya Abadage zari zikandagiye mu majyepfo y'Ubutaliyano. Mussolini ahirikwa no kwivumbagatanya kw'abaturage, Ubutaliyani bunahindura uruhande bwabarizwagaho mu ntambara. Hitler yohereje abasirikari mu Butaliyani, ibingibi Himmler abibona mu buryo bwiza bwo kujya kwa Baleani noneho bakamwambura ya Codex Asinas ku ngufu. Baleani yafashe iki gitabo akerekeza mu mujyi wa Yeze. Abasirikari b'Abadage baje kugishaka ku ngufu bakubita abakozi bo mu nzu abashoferi n'abashumba ariko bose baryumaho. Baleani aha yaravuye ajyana umuryango we mu gace ka Uzimo. Bamara iminsi 18 mu bwihisho mu nzu yabo. Abadage ntibigeze bababona nubwo basatse amazu yabo yose santimetero kare ku yindi. Tariki 8/5 mu 1945 intambara yari irangiye. Inzozi z'imyaka igihumbi y'ubuhangange bwa Reich yubakiwe ku byiyumviro gakondo by'Abadage zari zihagarariye aha. Hitler yari yahura, Himmler nawe amira capsule y'uburozi bwa cyanure nawe yahura mu gihe yari amaze gutabwa muri yombi n'Abongereza. Baleani yahishe Codex Asinas mu cyumba kibanga intambara yarangiye n'ubundi ari wugifitiye inyandiko yegereye cyane igitabo cya Tacite Germani Germania benshi bise Bibiliya y'Abanazi. Kubera intambara yo guhiga iki gitabo leta mu Butaliyani yagishyize ku rutonde rw'umurage rusange. Umuryango wa Baleani babanje kugishyira mu nzu ndangamurage yabo mu mujyi wa Yezi ariko nyuma kiza kwangizwa n'umwuzure wibasiye umujyi wa Florence birangiriye Codex Asinas ijyanywe mu nzu ndangamurage ya Roma ari naho ibitswe ubu. Umuryango watunze iki gitabo imyaka isaga 200 ni wowe cyashyize ku bushake ngo buri wese ubishoboye arebe igitabo nk'iki cyifashishijwemo gusobanura amabi abanazi bakoze mu ntambara ya kabiri y'isi. Igitabo kandi cyahizwe kugera ubwo Heinrich Himmler yavugaga ko azagikuraho cyaba kiri hose niyo byaba mu marembo y'ukuzimu. Igitabo Germani cyangwa Codex Asinas nka kopiya kishaje kurusha izindi nubwo abanazi bayiyitiriye bakagaragaza ko abakurambere babo bari gitangaza, nyamara Tacite hari naho yagaragaje imyitwarire yafatwaga nk'ububwa, ingeso mbi n'imyitwarire y'ubugwari yabaranze. Ibi byose abanazi babikuye muri iyi nyandiko ahaniri mu gice cya kane babishyira ku ruhande kuko Tacite mu nyandiko Germani yananditse ko aba Germain bari abasinzi banywa inzoga nyinshi kandi ko buri wese yaryamanaga n'umugore abonye iruhande rwe bakavuga amagambo y'urukozasoni n'ibitutsi bidashira kandi wagiranaga ikibazo n'undi bahitaga barwana kugeza umwe yishe undi cyangwa se akamukomeretsa bikomeye. Ubusinzi budashira ngo bwabagiraga abanebwe no gutekereza ko abo nta mwanya byari bifite. Ibi byo ntabwo abanazi bashoboraga kubigarukaho muri Germani abahisemo imirongo imwe igaragaza ko bari bihangange gusa.
Germany igitabo cya Tacite abanazi bifashishije mu kugaragaza inkomoko yabo idasanzwe ibyanditswemo nyuma yo kubisoma aba Germain abadage bavuga ko bakomokaho iki gitabo kibasobanura nk'abantu bafite amasura y'abantu uko bisanzwe amababa n'ibindi bice by'umubiri biteye nk'iby'inyamaswa byabagira bajya bubasha badasanzwe igikomeye kandi nuko Tacite ntaho yahuriye n'aba ba Germain n'umunsi warimwe yasubiye mbi nkuru yabariwe n'abasirikare b'abaromani batsinzwe n'aba ba Germain gusa ibi bigira inyandiko Germany cyangwa Germania igitabo cy'ibara nkuru rishingiye ku bitekerezo n'imigani bidafite aho byerekeza ariko mu buryo butunguranye nicyo cyabaye Bibiliya y'abanazi kinakoreshwa muri propaganda yose mu ntambara ya kabiri y'isi iki kiganiro ni ibirari by'ubutegetsi nawe ukigiramo uruhare wandika ubutumwa kuri Facebook kuri page ibirari by'ubutegetsi naho gutaha muzindi kingo Slam Shalom. Mwangaze militaire, moi pas besoin galop, soutez-moi du riz.